Umunsi mwiza w'intwari ni Mukakalisa Francina uri kubasuhuza. Turabiseguraho ko dutangiye dutinze ikiganiro cyacu ijwi ry'amahoro kubera impamvu za tekinike. Tukabibutsa rero yuko turi mu kiganiro ijwi ry'amahoro, ikiganiro kigamije kubaka umuryango utekanye uzira amakimbirane, uzira ihohoterwa iryo ari ryo ryose, wimakaza ihame ry'uburinganire. Ibitekerezo byanyu rero birakenewe. Turongera kubibutsa yuko muza kuduhamagara cyangwa mugakoresha ubutumwa bugufi SMS kuri nimero 0783143196. Ibitekerezo byanyu birakenewe kugira ngo twubake umuryango utekanye kandi noneho umuryango urangwa n'indangagaciro z'ubutwari. Twizizaga umunsi wahariwe intwari zo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Hanyuma ni ngombwa ko tunatoza abana bacu indangagaciro z'ubutwari, bagakunda igihugu, ntibirebeho gusa, bakareba inyungu rusange, bakabimfura ndetse kandi bakabwizanya ukuri. Reka rero dusabe ku buhanga bw'ibyuma badushyirireho indirimbo hanyuma dukomeze namwe muwe mwite. Durici TV n'umuryango African Peace Voice Initiative duhagaze ku mpinga y'umusozi, duhagaze ku muturirwa Peace Plaza. Turavuga tuti ijwi rivumera amahoro riguhamagare witabe karame. Babyeyi, rubyiruko, bavandimwe, abagize umuryango nyarwanda mwese, ijwi rivumera amahoro ribahamagare mwitabe karame, kandi muhora kwitaba karame namwe mugira icyo mutubwira. Umuryango rero urimwe amahoro, abawo bose baritaba karame ndetse bakaba bavamo n'intwari. Turashimira intwari zitangiye igihugu cyacu. Uyu mwanya tukaba dufite umwanya wo kugira ngo tubiganireho, tukaba dufite umwanya wo kugira ngo n'ikoranabuhanga ritugereho. Turabashuhuje mwese kandi duharanire kuba intwari, twubaka umuryango utekanye uzira amakimbirane, uzira ihohoterwa iryo ari ryo ryose. Mu minsi ishize rero twatangiye tugira tuti umuryango uhera kuri fondation ikomeye cyane, aho abafiance babwizanya ukuri, bagashingira ku bushobozi bafite ndetse bakagira icyerekezo cy'umuryango. Nyuma yaho twaje kuganira ku bijyanye no gutegura ubukwe, aho twasanze ubukwe bwiza, imyiteguro yabo myiza nuko abantu bagira icyerekezo cy'umuryango, bagashingira ku bushobozi bafite, ntihagire urwiganwa, ntibavuga ngo kwanaka byagenze gute, ahubwo noneho nubwo banadutumira ngo tuze gutwerera bikaba ari accessoire. Hanyuma bakagira icyo cyerekezo, bakabwizanya ukuri, buri wese akirekurira mugenzi we, bakagira icyerekezo cy'umuryango. Hanyuma umuryango ukaba umuryango ukomeye cyane. Uyu munsi rero twabahishiye turaganira ngo ese ko abantu baba mu gihe cyo gushakana baba bishimye bameze neza, bagera mu muryango ukumva mu minsi mikeya batandukanye, ukumva mu minsi mikeya batangiye kurwana, ukumva mu minsi mikeya banyarwandakazi muri kutwumva, ugasanga amakimbirane ni yose, ihohoterwa ni ryose. Biterwa n'iki? Uyu munsi rero ibyo turi buganireho, kandi noneho n'ibitekerezo byanyu birakenewe. Duhora tubibabwira kugira ngo muze dufatanye, kubera ko kubaka umuryango utekanye ntabwo ari bya Mukakalisa Francina, ntabwo ari bya Durici TV, n'iby'abantu bose, ingeri zose, abana, abagore, abagabo, abayobozi, twese dushyire hamwe kugira ngo twubake umuryango utekanye. Rero kugira ngo umuryango utekane hari ibintu ugomba kugendera kure, ari byo bituma habaho intandaro y'amakimbirane mu muryango. Icya mbere cyo kutizerana kw'abashakanye, ugasanga harimo rya jambo bagiye bavuga ngo gufuha, umwe ntiyizere mugenzi we. Rimwe na rimwe ariko gufuha bijya biba byiza kuko ukunda umuntu, ariko hari no gufuha kubi gutuma abantu batizerana, ukumva ko mugenzi wawe yaguciye inyuma. N'icyizere rero ni ngombwa mu muryango, kugira ngo abagize umuryango, wa mugore n'umugabo, n'Imana yabaha umugisha bakagira abana, ni ngombwa kubakira ku cyizere gikomeye cyane, kubera yuko abantu ntabwo baba barabaye mu buzima bumwe, ntabwo baba barabaye ahantu hamwe, kandi noneho umuntu ateye ku giti cyiwe, aho twavuga ngo umuntu ni unique.
rero kubaka umuryango bisaba kwizerana, kandi buri wese akamenya mugenzi we, akamenya aho afite intege nkeya, akamenya aho afite imbaraga, hanyuma bakazamurana kugira ngo bubake umuryango utekanye, wubakiye ku cyizere, nta gufuha bibi bituma utizera mugenzi wawe. Hanyuma kandi burya biba byiza iyo abantu bahanye amakuru bakaganira. Niba Mukakalisa Francine ari aho ngiye, uwo twashakanye nkamubwira nti ngiye aha ngaha, nawe akambwira ati ngiye aha ngaha, kugira ngo tugumye tubwizanye ukuri, kandi twirinde amabwire. Burya amabwire, kumva amabwire, kumva ibyo abandi bakuvugaho, ni byiza kugenzura no kugira ubushishozi, kuko utizeranye na mugenzi wawe ni ikibazo gikomeye cyane, gituma umuryango usenyuka hakiri kare. Rero abatumva mwese, cyane cyane urubyiruko rwitegura gushinga ingo, turabenginze, turababuriye, tubahaye ijwi ry'amahoro, tubabwira ngo muzubake umuryango ushingiye ku kuri, muzubake umuryango uganira, muzubake umuryango wizerana. Burya kubaka umuryango wizerana ntako bisa. Icyo ni icya mbere rero cyuko umuryango ushobora gusenyuka mu gihe hatabayeho kwizerana kw'abashakanye. Namwe se niko mubibonaho muri hose? Shimira kandi abari kutwoherereza ubutumwa bugufi, mukomeze mubwohereze ndetse munahamagare, kubera ko gusangira muri iki kiganiro ijambo ryanyu ni ukuri turabashimira yuko naryo n'umusanzu wubaka. Muze dufatanye twese twubaka umuryango. Tureba yuko gufuha no kutizerana nabyo bishobora kuba intandaro y'amakimbirane hagati y'abashakanye. Ikindi nanone gishobora kuba intandaro y'amakimbirane n'ihohoterwa ni imicungire y'umutungo w'abashakanye. Ubundi umutungo w'abashakanye nyine ni abashakanye, hari uburyo basezerana ku murenge, harimo ivangamutungo rusange, aho bavuga ngo turavanze byose, tuvanze amaraso, tuvanze amahaho, tuvanze umutungo wacu wose, tugomba kuzawucunga twese, ari umugore n'umugabo, tukawucunga turebera hamwe muri cya cyerekezo cy'umuryango wacu. nk'uko twabivuganye mu minsi yashize, twavuze yuko kubaka urugo turufata nk'umushinga w'igihe kirekire, kandi ugomba kugira ba managers, umugore n'umugabo, hanyuma bagira amahirwe Uwiteka yabaha abana, bakaza babunganira, hanyuma bategura ejo hazaza h'umuryango. Rero ntabwo umutungo wakabaye kuba intandaro y'amakimbirane, ahubwo wagakwiye gufasha abashakanye kugera ku ntego biyemeje, kugera kuri cya cyerekezo cy'umuryango biyemeje. Kuki rero gucunga umutungo w'abashakanye iyo bitumvikanyweho bituma bagirana amakimbirane? Mu by'ukuri iyo mubiganiriyeho mukareba ubushobozi mufite, ndetse mukagira n'intego yo kuzahindura imibereho yanyu, biba byiza. Ariko muri rusange abagabo ni mu ntera ibuye, usanga ahanini abenshi bavuga yuko umugabo ni umutware w'urugo, ariko burya n'umugore nawe ni umutware w'urugo, bafatanyije baba abatware beza mu rugo. Ugasanga hari abagabo bamwe, ntabwo ari mwese, bikubira ku gucunga umutungo, bakawukoresha icyo bashaka. Ugasanga baramenasa bagenzi babo, cyangwa se bakababwira ngo ntacyo bazanye, ngo mwaje mufite bya birongoranwa, harimo ibikoresho byo mu rugo, ngo ni amasanduku mwazanye, mare cyangwa se amavarisi muri iki gihe, ngo nta kintu mwazanye. Ariko turagira ngo tubabwire yuko nubwo waba ufite isambu, nubwo waba ufite ibindi byose, bagabo mudukurikiye, rubyiruko mudukurikiye, bagore mudukurikiye, hari amahirwe umuco wacu nyarwanda wahaga abagabo wo kugira ngo babone umunani. Abagore nta munani babonaga, niyo bagiraga icyo babahaga icyitwa gaseke. Hanyuma uwo munani rero iyo mwawubonaga ahanini wabaga ugizwe n'ubutaka, wabaga ugizwe n'amatungo ku batunzi. Aya mahirwe rero mwagize yatumye mubona umwanya
wo kugira ngo mubone uwo mutungo. Rero ntabwo kukangisha mugenzi wawe ngo ntacyo wazanye. Ndagira ngo mbabwire bagenzi banjye muri kunkurikira, burya niyo yaza yambaye ikoti n'ipantaro cyangwa yambaye ijipo cyangwa yambaye ikanzu, ariko burya umugore nawe aba afite ibitekerezo byo kubaka umuryango ugahinduka. Ndabaha nk'urugero, ubundi iyo umuhungu akiri umusore, iyo ari kugenda n'abandi baramusubiza ati gayi uraho, ariko ntabwo bajya bamubaza ngo madame araho se, ngo mu rugo mumeze mute. Ariko iyo yashatse, iyo yatangiye gushaka rwose, twagiye mu bukwe twabutashye, bucya mu gitondo bakubaza ati madame ameze ate, mumeze neza mu rugo. Ariko ubwo si bwo urumva umuryango utahindutse. Uwo mugore watangiye gutuma bakubaza ngo madame ameze ate, ntabwo urugo rwahindutse. None se ibitekerezo abazanye mubishyize hamwe, ntabwo umuryango wagira umutungo ndetse ukazavamo n'abaherwe, ukajya nko mu cyiciro cya 4, mugatunga amakamyo, mugatunga ama etaje, mugatunganirwa, mukagira imitungo, mukagira amatungo, maze ugasanga mubayeho neza. Rero abishingikiriza yuko nta munani twari dufite, abishingikiriza ko ntacyo twazanye, ahubwo muze noneho duhere ubu ngubu dufasha abana bacu, abahungu n'abakobwa tubafate kimwe. Niba hari umunani tugomba kubaha, tubahe bose. Niba hari ikindi kintu tugomba kubagenera, tukibahe bose. Ejo bundi umukobwa naba afite umunani wabo n'umuhungu afite umunani wabo, azamubwira ati dushyire hamwe tuvange wa mutungo. Ariko noneho ni hanyuma ntimunyugururire, mbwira umuntu w'imbere. Umuntu w'imbere ninde? Umuntu w'imbere ni umutima. Mwugurura imitima yanyu, maze tubwire umuntu w'imbere intero y'amahoro, yakire. Tubwire umuntu w'imbere azana amarangamutima y'urukundo, maze dukundanirane, maze babyeyi, maze bageni, maze rubyiruko, maze dukundirane, maze tubane mu mahoro. Byose bizashoboka nitubana mu mahoro, tukirinda gusesagura, tukirinda gufuha, tukirinda kutizerana, tukirinda kudashingira ku mutungo. Burya rero iyo abantu bajya gukundana, ntabwo bashingira ku mutungo, kuko uramutse ushingiye ku mutungo waba wubatse ku musenyi. Erega mu mutungo urashira, umutungo urashira rwose, ariko urukundo ntirushira. Urukundo ntirushira. Murye dukeya, murye byinshi, mubane, urukundo ntirushira. Mushingire ku rukundo, maze byose bizashoboka. Umutungo si ngombwa ko mwawushwanira, ahubwo umutungo uzari nk'inyunganizi kugira ngo mugere ku cyerekezo cy'umuryango, kugira ngo mushobore kubona ibyibanze mu buzima, mubone aho kuba, mubone ibyo kurya, mubone imyambaro, mubone ibyo murihira abana, amashuri y'abana, za school fees, mubone ibitunga abana, mubone ibitunga umuryango. Mwokagira Imana mwe, mwokagira amahoro mwe, mwokaramba mwe. Umutungo ntuzabe intandaro y'amakimbirane, ahubwo uze kutwuzuza, udufashe kugira ngo tugere ku cyerekezo cy'umuryango. Kandi noneho twubake umuryango wo kwizerana, twubakire ku cyizere, buri wese yizere mugenzi we, hanyuma byose bizashoboka. Hari ikindi rero gishobora gutera amakimbirane cyangwa se ihohoterwa mu muryango. Hari ingeso mbi yitwa ubusinzi. Ingeso mbi yitwa ubusinzi. Burya rero iyo usinda wangiza byinshi. Icya mbere cyo umubiri wawe ntabwo uwufata neza. Kubera iki? Uhereza nyine alukoro iri hejuru, wamara kubuhereza alukoro iri hejuru, ntabwo ushobora kwikontorora. Ni hahandi ukora amadega, ni hahandi ukora mbese ibitari mu ndangagaciro y'umuntu wiyubashye. Ntabwo mbabujije kunywa, ariko munywe no mu rugero. Munywe mu rugero. Hanyuma kandi noneho gusesagura ni bibi cyane, biterwa nyine na kwa kundi ubu udashobora kwikontorora. Warangiza ati babahe mwese, nabo utazi
ugasanga uri wasengerera nawe utazi, ati babahe mwese se uwo munsi wabipanze, wapanze se kuhura na Mukakarisara, wapanze se kuhura na Yohani, wapanze se kuhura na Mariya, ariko ati babahe mwese, kubera yuko utashoboye kwikontorora wamara kugenda no wanasinze nyine ugatangira wandika 8 mu nzira, ubwo ni kugenda no kugaruka ukandika wa mubare witwa 8. Rero businzi bubamo no kutiyubaha, bubamo no kutiha agaciro, no guha agaciro ubuzima bwacu. Twagakwiye kugira n'ukuri ubuzima buzira umuze. Rero iyo wasinze nta mwanya ubona wo kwita ku muryango, inshingano z'urugo ntabwo uzubahiriza nk'uko bikwiye, ntabwo utahira igihe ngo n'abana bakubone, n'uwo mwashakanye nawe akubone kugira ngo mushobore kuganira. Ariko njya mbwira abantu ngo mu rusengero cyangwa se mu kiliziya iyo turi gusezerana turasezerana ngo yaba arwaye, ngo yaba ari muzima, yaba atabyaye, ibyo byose uzabyemera. Bagore rero namwe aho muri nyine n'abafite abagabo bafite ako kageso ko gusinda, burya nta muntu wabikora ari muzima, ariko noneho umwemere nyine abafite uburwayi. Burasa abarwaye uramwakira, kuko nawe nta muntu muzima wakora biriya ngo agende yandika 8 mu nzira, avuga amagambo atabereye, atiyubashye. Ni ngombwa nyine kumwemera, kandi noneho ukamenya uko umugenza buhoro kugira ngo agende pole bigeraho bigashira. Iyo umufashe neza ntumuhutaze, umurwayi ntabwo bamuhutaza, bamujyana kwa muganga, yarangiza akavurwa, kandi muganga nawe yajya kumuvura arabanza akamuganiriza, akamenya ikibazo, akamenya inkomoko yacyo. Hariho n'igihe yaba asinda atari uko abishaka, ari ikigare babana, ahubwo uhabashije kumenya niba ari ikigare nyine bagendana, ukagerageza kumugira inama akazacika kuri cya kigare, cyangwa se ugasanga uko yabayeho ashobora kunywa n'izo nzoga ku buryo bwo kwiyibagiza ibibazo. Niko bamwe tujya tuganira bakatubwira yuko iyo bari kwiyibagiza ibibazo akenshi ngo inzoga, ubwo nyine akagenda agasinzira, hanyuma ngo ibibazo ngo bikibagirana. Ariko sibye ko ibyo ngibyo nanjye ntabishyigikiye. Kwiyibagiza ibibazo ntabwo ari byiza, ahubwo niba ufite ibibazo bibwire mugenzi wawe n'icyuzuzo cyawe, mugenzi wawe n'urubavu rwawe, n'akara ko mu mara yawe, n'akagufa ko mu magufa yawe, ya mitoma yose mwajyaga mubwirana mutarabana, mwakongeye se mukayigarura ko byaba byiza, mwakongeye mukayigarura. Hanyuma niba mugenzi wawe afite iyo ngeso yo gusinda, maze nawe ukagerageza kugenda umufasha buhoro, ntumuhutaze, kandi noneho ukamenya n'igihe mubiganirira. Kuko hari buriya yaje yasinze ngo warangiza ugatangira ati n'ubundi wasinze, ntabwo nta kintu wazanye mu rugo, ntaki. Hariho n'igihe ashobora gusinda rega nta n'ikintu yifiteho mu rugo, yahuye na bagenzi be hari icyo bamuhaye. Mwabanjije kubimenya rero, mukaganira, mukamenya inkomoko y'iyo ngeso mbi yo gusinda, hanyuma noneho mukagerageza kurandura wa muzi, mukawurandura neza mukajugunya, hanyuma mwarangiza mukabana amahoro. Rero abafite ikibazo cyo gusinda tugerageze kubyihana. Ni bibi cyane, ni bibi, ubusinzi ni bubi, ariko umubiri wacu twebwe abashobora kuba banywa alcohol nyinshi bituma ducika n'intege, bituma tudatekereza neza, bituma tugaragaza imyitwarire itari myiza ikwiriye abagabo. Ubundi ijambo umugabo rwose ugomba kugira ijabo n'ijambo, ugomba kugira ijabo n'ijambo aho uri, aho ugenda hose, abakubona bose bakabona ufite ijabo, bakabona ufite ijambo, maze ukagira icyo wungura bagenzi bawe, ukagira icyo wungura umuryango, ukagira icyo wungura igihugu cyawe. Ubwo twamaze kureba yuko ubusinzi bufite ingaruka ku muntu ku giti cyiwe, bufite ingaruka mu muryango.
kubera iki se ufite ingaruka mu muryango rero twavuze ko urasesagura cya mbere cyo, hanyuma ntubona umwanya wo kuganira n'uwo mwashakanye, ntubona umwanya niba mufite abana wo kugira ngo uganire n'abana, batangire disi batete bumva affection y'ababyeyi bombi, ari umugabo n'umugore, batangire baza ati papa mama, bakire n'umugani, ariko bakire umugani, umubyeyi ababwira ibihozo. Erega burya iyo abana bari kumwe n'ababyeyi bombi hari ikintu bunguka cyane mu muryango, rwose n'ahantu abantu baruhukira. Abadafite ababyeyi namwe turabihanganishije, kandi namwe babyeyi nimubona abana b'imfubyi cyangwa abana badafite uko bariho, mubegere tubaremere, mubegere tubashyire mu muryango, hanyuma nabo bazabeho bafite umuryango. Ubwo rero iyo bifite ingaruka mu muryango, hahandi utabona umwanya wo kuganira, hahandi usesagura, hahandi abana batamenya ngo papa ari hehe. Ikindi, ya myitwarire mibi nayo iyije, usanga uza ukubita ibintu, uza kubita ibiri aho ngaho, ahubwo ugasanga bamwe abana twagiye tuganira bahita bajya munsi y'ibitanda, abandi bakajya inyuma y'inzu, abandi bakajya mu bigunda, ati papa, ese ubundi wikitwa papa, ubu uri igisimba, ubu uri igikoko, n'ayandi mazina babita. Rero babyeyi, bigira ingaruka nini cyane, ndetse bikaba n'intandaro y'ihohoterwa mu muryango. Hahandi uza ukubita nyine, uza utuka umugore wawe, hahandi uza nyine bose baguhunga, aho kugira ngo bakwite papa bakakwita cya papa, bakakwita igisimba. Ariko nimwumve mvuga abagabo gusa, n'abagore barabikora. Abagabo mutantera amabuye mukumva yuko ari mwe nibasiye, ntabwo ari mwe nibasiye, n'abagore barabikora. Rero baba abagore baba ari abagabo, iyo myitwarire ni mibi cyane. Usanga hari abagore nabo bakora iyo ngeso mbi yo gusinda, ugasanga biyandaritse, ugasanga ntibujuje za nshingano z'urugo, ugasanga bafite imyitwarire mibi, nyine baravuga amagambo atajyanye, amagambo navuga ngo adakwiriye umunyarwandakazi, amagambo mabi. Ariko bijya biba bibi cyane iyo abagore, kubona umugore w'umusinzi, mw'abagore mwabo muri abantu baravuga ngo umugore wasinze si kimwe n'umugabo wasinze. Sibyo ko mwese muri bamwe abasinda mwese mukora iyo ngeso. Reka twitaba abantu bari kuduhamagara. Allo? Yes, allo? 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 Ndabona tutari kumvikana neza, wongera aho uri. Rero abafite iyo ngeso mbi yo gusinda, namwe mugerageze kubihindura, baba ari abagore baba ari abagabo. Muri iyi minsi ho noneho mbona binateye ubwoba, usanga n'urubyiruko rwacu rusigaye rusinda. Urubyiruko aho muri, bakobwa bacu, bahungu bacu, kirazira kikaziririzwa ku mwari, kirazira kikaziririzwa ku musore. Yes, allo? Allo? Allo, turabumva? Ashobora kuba hari ikibazo cy'itumanaho, ndabona bitari gucamo, ariko mukomeze mugerageze. Turabumva, biragaragara yuko ikiganiro cyacu mutangiye kucyumva, mutangiye gutanga ibitekerezo. Nukuri turi hano turabategereje, mukomeze muhamagare, abandi mwandike SMS, nyuma dusangire ijambo. Ubwo rero twariho tuvuga ku bijyanye n'intandaro y'amakimbirane, tuvuga ubusinzi, tuvuga gusesagura, tuvuga kwitwara nabi, tuvuga kutabona umwanya wo kuzuza inshingano z'urugo, tuvuga ingaruka ku muntu ku giti cyiwe, tuvuga ingaruka mu muryango. Buriya rero nta nubwo ari mu muryango gusa ikiriya kibazo kiba kiri, kuko bigera no ku baturanyi. Iyo bigeze ku baturanyi rero, iyo mwatangiye kurwana, abaturanyi nabo igihe cyose bahorana impungenge,
mukababuza kwisinzirira. Wese ubwo wasinzira ubona kwa muturanyi wawe hari ikibazo? Muri iyi minsi rero turavuga tuti buri wese abijisho rya mugenzi we, amenye mugenzi we aho ari, amenye ngo afite ikihe kibazo, mu buryo bwo gukumira ya makimbirane, mu buryo bwo gukumira rya hohoterwa ritaraba. Rero ntabwo abaturanyi nabo bashobora gusinzira, nubwo burya avuga ngo umusonga wundi ntukubuza gusinzira. Abanyarwandakazi aho muri hose, turi kubaka ubumwe bw'abanyarwanda, turi kubaka umuryango utekanye. Ntabwo umunyarwanda aho ari, umunyarwandakazi aho ari yasinzira ngo yumva yuko atekanye kwa mugenzi wiwe, ku muturanyi wiwe hari ikibazo. Niyo mpamvu rero twese tugomba gufatanya kugira ngo dutsinde ibyo bibazo byose bituma umuryango wacu udatekana. Bitagenda neza badahana umwanya ngo babiganireho, bafate n'umwanya wo kubikemura, bishakira ibisubizo, bikazarangira buri wese byaramaze kumurega atagifate umwanya wo kwihangana, ugasanga havuyemo za divorce no gutandukana. Yego, tubashimiye cyane iki kiganiro kuko dutekereza ko kizagira uruhare mu gutuma imiryango yacu yongera kubakwa. Murakoze cyane. Mukaremera Tirifina w'umurenge wa Kigarama w'akarere ka Kicukiro ati umusanzu natanga nuko abagize umuryango bagakwiye kuganira, byose bakabiganiraho, kuko ikiganiro, kwimakaza ikiganiro mu muryango ni ingenzi kugira ngo twubake umuryango utekanye, umuryango uzira amakimbirane, umuryango uzira ihohoterwa iryo ari ryo ryose. Bari muri kohereza na message nyinshi cyane ati dukurikiye ikiganiro cy'umuryango, mukomerezaho, umusanzu wanyu ni ingenzi, umusanzu wanyu ni ingenzi. Murakoze abari kutwandikira, abari kuduhamagara, nukuri turabashimiye, mutube hafi, twese dufatanye twubaka umuryango utekanye. Rero inshuti bavandimwe, banyarwandakazi n'abatwumva muri mu mpande zose z'igihugu, mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, mu mujyi wa Kigali, turabashimira abadukurikiye. Ariko umuntu atubwirire n'abataramenya ko iki kiganiro kiriho ijwi ry'amahoro, mugerageze mubwirabwirane. Tugikora buri saa 2:30 kugera saa 3:30 ku munsi wa gatanu w'icyumweru, tukaba tubabwira ngo ikiganiro ijwi ry'amahoro ni ikiganiro kigamije kubaka umuryango utekanye, umuryango uzira amakimbirane, umuryango uzira ihohoterwa iryo ari ryo ryose, umuryango wubahiriza ihame ry'uburinganire, umuryango w'amahoro muri rusange. Hanyuma mukaba mukigezwaho na Mukakarisa Francina, rimwe na rimwe agafatanya na Birori Donatien. Uyu munsi hari akandi kazi yarariho, kandi noneho ntabwo umwe nazajya aboneka yagikora. Twese tugamije kubaka umuryango utekanye. Hanyuma kandi tukabibutsa yuko iki kiganiro tukigezwaho n'umuryango African Peace Voice Initiative, cyangwa se umuryango w'ijwi y'Afurika riharanira amahoro, ku bufatanye na Goodreach TV. Tukaba tubashimira rero ibitekerezo mwagiye muduha, tukaba tubashimira ko mwatubaye hafi. Uyu munsi rero twari twaganiriye ku nsanganyamatsiko igira iti niki k'intandaro ituma imiryango isenyuka. Twarebye ibintu bigera kuri 3. Twarebye ikibazo cyo gufuha kirimo kutizerana kw'abashakanye, dusanga umuryango ugomba kubakira ku cyizere, buri wese akizera mugenzi we, ndetse bakaganira, bakajya bahana n'amakuru igihe cyose, bakirinda amabwire. Ikindi nanone twabonye gishobora gusenya umuryango kikaba intandaro y'amakimbirane ni ikibazo cy'imicungire y'umutungo y'abashakanye, aho twasanze yuko iyo umwe mu bashakanye yikubiye gucunga umutungo bivamo intandaro y'ihohoterwa, bikavamo intandaro yo kutumvikana kw'abashakanye. Hanyuma tujya inama tuvuga tuti umutungo ntuzababera intandaro yo gutandukana, ntuzababera intandaro yo kugira amakimbirane, ntuzababera intandaro yo guhohoterana, ahubwo uzababere uburyo bwo kugira
kugira ngo mushyire icyerekezo cyanyu umuryango mwiyemeje mugishyire mu buryo, hanyuma noneho muharanire yuko mutera intambwe muva mu cyiciro kimwe mujya mu kindi, maze muzaba abakungu, maze muzaba abakire, hanyuma mwimakaje ikiganiro, mwimakaje kubana neza mutishingikirije ku mutungo kuko iby'isi birashira. Maze hari umuntu watubwiye ngo umutungo ngo burya niyo wawe ushatse ukawushaka, murabizi ngo umuntu agiye gupfa burya ngo iyo bari kumupfunya bagira gutya amaso bagahumbika, burya rero iyo bari guhumbika amaso ngo bagira ngo utanabireba, ubwo bigasigara biribwa n'abatarabikoze. Rero ibyo ntibizaba intandaro yo gusenya k'umuryango. Hanyuma ikindi twarebye ikibazo cy'ubusinzi. Dusanga ubusinzi bwaba intandaro y'amakimbirane, bwaba intandaro y'ihohoterwa, kubera yuko bugira ingaruka ku muntu ku giti cye, aho atikontorora akagira imyitwarire itari myiza, agasesagura, akagurira buri wese atatekereje, kandi ntabone umwanya wo kuganira n'uwo bashakanye, ntabone umwanya wo kuganira n'abana. Kandi ubusinzi bugira ingaruka ku bukene mu muryango kubera ko wasesaguye, bugira ingaruka mu guhangayikisha abana n'uwo mwashakanye, bugira ingaruka ku baturanyi kubera yuko iyo muri kurwana abaturanyi banyu mubabuza gusinzira, mubabuza umutekano. Maze rero ndagira nti mu kanya ikiganiro ngiye kugisoza, ariko tuzongera ku wa gatanu mu masaha nk'aya ngaya, 2:30 z'ijoro kugera 3:30, hahandi mwese mwatashye, hahandi mwese mutuje. Ibitekerezo byanyu turabikeneye, dufashe abakiri bato kugira ngo bubake umuryango utekanye, umuryango uzira amakimbirane, umuryango uzira ihohoterwa. Dukumire hakiri kare bavandimwe, hanyuma aho byabayeho namwe mudutega amatwi, ijwi rivumbera amahoro ribahamagare mwitabe karame, hanyuma mwugurure imitima yanyu aho muri hose. Tubwire umuntu w'imbere, tumubwire ngo bana neza n'uwo mwashakanye, tumubwire ngo ntuzishingikirize ku kintu icyo ari cyo cyose, wishingikirize ku rukundo. Maze rero murara haryana, mugire ijoro ryiza. Mwari kumwe na Mukakalisa Francine, murakoze cyane, naho ubutaha.